twongeye kwirirwa mwe mwese mukurikiranye Bugansi TV, turababwira ngo nakagaruka twaje tuzanye inkuru, noneho ni inkuru yiri kwakirana, ni inkuru iri muri showbiz nyarwanda. Turimo turababwira ngo ibi noneho ntago turi bwaze kubikira. Turimo turababwira ngo amakuru tugezeho none Oda Paccy yongeye kwikoma rikiriki, uwamuteye inda yari yaramuhawe ngo amureberere. Ha, ibi birakaze cyane, aho abahanzi noneho batangiye kujya batererana, abahanzi n'abaproducer, ibyabo bitangiye kugenda bijya ahagaragara. Nk'uko mu minsi yashize yagwa yagiye avuga uburozi burimo showbiz nyarwanda, avuga abashatse kumwica bagatuma ahunga igihugu, ubu nanone twongeye kugaruka, noneho Oda Paccy cyangwa se umuhanzi wamenyekanye nka Oda Paccy nawe yabashije kuba yagaragaza ikibazo kimuremereye cyane cy'uko Lick Lick yamuteye inda akamwiha, akabanza kumwihakana, none ubu akaba yarongeye akamutererana. Munyemere rero twakire dusangirane aya makuru yacu, tuyashyire imbere, tubashe kuba twayasoma ndetse tunayasesengure, tubashe kuba twayabagezaho. Ubaye uruwa mbere kuri channel yacu ya YouTube, nuko wakora subscribe ndetse ugakora share kugira ngo dukomeze tubahe byinshi bigiye bitandukanye. Nge ndi pi wanyu rero, nuko twababwira ko uyu munsi ari show ikaze mu kiganiro. Oda Paccy wahishuye ko umubyeyi we yamuhaye Lick Lick ngo amureberere, yongeye kumwikoma amushinja kumutererana mu nshingano zo kurera umwana yabyaranye n'uwo yabanje no kumwihakana. Ni ukuvuga ngo byagaragaye yuko Oda Paccy yagaragaje ko ari gushinja Lick Lick, producer Lick Lick wamurebereraga cyangwa se warebereraga inyungu ze zo kuba yamumanaginga cyangwa se akamukorera ibihangano bye, ndetse aza kumutera inda. Iyo nda amaje kuyimutera abanza no kuyihakana, none akaba yongeye yasubije ikibazo irudubi. Uyu muhanzi rero yahishuye ko Lick Lick yamuteye inda, nyamara yari yarahawe inshingano zo kumurinda. Ati nari ndi muto, Lick Lick aza mu rugo kwa mama aramubwira ati noneho wowe ndabona wayimuyobora uzamufashe. Nuko nyina yamuhaye Paccy aramubwira ati umwana wanjye ndamuguhaye uzagende umufashe. Oda Paccy rero udahakana ko yakundanye na Lick Lick, yavuze ko byageze igihe bakabyarana, nyuma uyu mugabo amusaba ko yakuramo inda. Ntibabyumvikanaho bituma batongera kuvugana habe na rimwe. Uyu muhanzi rero yavuze ko yababajwe bikomeye n'uko Lick Lick wari wamuteye inda yamwihakanye. Ati njya mbwira abahungu nti umukobwa nakubwira ko atwite aho kwihakana umwana byibuze vuguti ndamwemera ariko sindagira ubushobozi bwo kumwitaho. Uh
akomeza agira ati nubwo batari ba nubwo ariko batari babanye neza. Oda Paccy avuga ko bari hari igihe byageze akajya avugana na Lick Lick nubwo bitahoragaho, rimwe na rimwe bakavugana nabi ndetse bagatongana, kuko nyine byagaragaraga yuko nubwo yavuganaga nawe bagenaga bagakora indirimbo ndetse babasohora byinshi bigiye bitandukanye ku bijyanye na muzika cyangwa se n'inyungu na muzika n'ibitaramo, ndetse bakagenda babihuza kugira ngo babashe kuba bazamura Lick Lick, yazamura uyu muhanzi Oda Paccy. Mu kumuzamura rero nibwo yaje kuba yagira iki nibwo yaje kuba yanakurizamo kumuzamukiraho akaba yamugirira iki yamutera iyo nda. Iyo nda rero yaje kuyimutera ndetse ashaka no kuyimwihakana ngo abashe kuba yayivanamo, ariko Oda Paccy aravuga ati umwana n'uwanjye ndetse nakamubyaye, ahubwo akaba yakura ntabwo twagakwiye kuba twakora icyaha cyo kuba twasambana ndetse tukanakora n'icyaha cyo kuba twakica umuntu. Ati ibi rero byageze igihe ndamubwira nti byibuze mfata nk'umuntu wagiye kugura indangamirwa. Ati umfate nk'umuntu wagiye kugura indangamirwa cyase abigurisha utazi yasinze nawe wasinze bikarangira biratuma unyibagirwa mu mutwe wawe. Urumva Oda Paccy yahise amwihaniza aravuga ati basi wowe mfata nk'umuntu waje kugura indangamirwa utanzi cyangwa se nanjye ntakuzi, hanyuma tukaba twarabikoze bikaba bikarangira, ariko unyibiraza kumufasha kunyibagirwa unanyivane mu mutwe wawe. Nubwo ariko umubano wabo utari mubi, Oda Paccy avuga ko ubwo yajyaga kubyara yatunguwe bikomeye no kubona Lick Lick kwa muganga agiye guterura umwana. Oda Paccy avuga ko uretse gutungurwa yababajwe no kubona Lick Lick kwa muganga nyamara bari babanye nabi. Ati abantu twese twakubiswe n'inkuba twibaza umuhamagaye kuba se w'umwana utarigeze uba hafi ya nyina mu mezi yamaze atwite, ariko bikaba byaragaragaye ko agaragaye kwa muganga. Wirirwa umwandikira ukirirwa umwandikira ubutumwa bugufi bwari bugiye gutuma n'inda yanjye ivamo ku mezi umunani warangiza ukaza ngo uri se w'umwana kwa muganga. Oda Paccy avuga ko kuva atwite kugeza mu mwaka wa 2022 ubwo Lick Lick yongeraga gutaha mu Rwanda nyuma y'igihe yimukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, yari atarahura n'umwana we na rimwe usibye rimwe yaje kwa muganga. Uyu muhanzikazi ahamya ko yatunguwe bikomeye nuko hari ubwo yashoboraga gusaba Lick Lick amafaranga mu gihe yabaga yagize ibibazo yayamuhaga, nyine yatungarwaga nuko yayamusabaga maze Lick Lick akayamuha. Ariko bavugana iby'umwana byo ntibikunde ko babiganiraho ngo wenda bavuga ati ese umwana wacu bimeze gutya, nyine ibintu nk'ibyo ngibyo ntago babaga babyikoza, ahubwo yamubwiraga ati mfite ikibazo cy'amafaranga, hanyuma Lick Lick akayoherereza Oda Paccy. Uyu mugore yemera ko mu myaka
Uyu mugore yemera ko mu myaka umwana wabo amaze yiga byibuze rikiriki yamwishyuriye ishuri inshuro ebyiri gusa. Icyakora uwo ubwo rikiriki yageraga I Kigali Odapasi yamuhuje n'umwana we. Ababazwa n'uko umubano wabo utakomeje biturutse kuri uyu mugabo kuko uyu mugabo nyine ntago yamwikozaga umustari wibereye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kuri Oda Paccy wabyaye wibereye aho ngaho umustari nabo bashaje ntago yabyikozaga niyo mpamvu Oda Paccy byamubabaje cyane ko uyu mugabo yahagaritse umubano wabo ndetse bigatuma badakomeza kubana ngo bite ku mwana wabo Oda Paccy ahamya ko yahisemo gushyira hanze aya makuru kuko hari hashize igihe ahangayikishijwe n'uko uyu mugabo yamucaga inyuma akagambanira umuziki we akabuza abantu kumucuranga ndetse agasibisha n'inkuru yanditsweho mu myaka ishize Rikiriki rero novuga ngo arimo arashinzwe ibintu byinshi byatumye Oda yerura akavuga ati ibintu byanjye hagati yanjye na Rikiriki reka mbishyira hagaragara urumva ni beef ndende kuba yarabyaranye n'umwana w'umukobwa bari baramumuhaye kugira ngo abashe kuba yamureberera ndetse akagerekaho nuko umuziki we niba bagiye kujya kucuranga kuri radio yagendaga akagenda agasopanya akavuga ati nimucuranga indirimbo za Oda Paccy ndetse ashaka kumuzimya burundu burundu ndetse n'inkuru zari zaramwanditsweho zose akazisibisha ati nicyo gihe cyari gikwiye nta mabanga y'umuryango wanjye nshyize hanze burya umuntu wakwihakanye ku karubanda ntacyo uba ugihisha Oda Paccy ku rundi ruhande ahamya ko yahisemo kuvuga ibyo ari kuvuga kuko izi nkuru yabanje kuziganiriza umwana we ku buryo asanga ntacyo bizamutwara cyangwa se bizabasha kuba byahangayikisha uyu muhanzi cyangwa se byahungabanya ku mwana we hagati y'umwana we na Rikiriki kuko umwana we yarakuze ndetse aracyariho Munyemerere rero iyi nkuru nahatuyicumbikiye gusa ibiri kuvuga muri showbiz aba manager aba producer ndetse n'abahanzi harimo imyuka itari myiza imyuka yo gutererana abo batinda imyuka y'ubusambanyi ndetse n'imyuka y'uburozi birimo biravugwa cyane muri showbiz nyarwanda kandi bitari bikwiye kuba byavugwa gusa nuko tubiterura nuko tubyakira muri showbiz nyarwanda munyemerere rero ducumbikire ahangaha mwari kumwe na P wanyu tubabwira ngo ufite gahunda yo kwiga gufata amashusho no kuyatunganya ushaka kuba wakoresha ubukwe bwawe ndetse ukeneye umufotografe nta handi hantu twabasha kuba twabibakorera ni ukugana PMG Studio Limited tukabasha kuba twabagezaho byinshi bigiye bitandukanye ndetse tubafotora amafoto maremare n'amagufi twigisha gufata amashusho no kuyatunganya tukaba twabasha no kuba twabagezaho byinshi bigiye bitandukanye ku byerekeranye na kamera ndetse n'ibijyanye na photography munyemere rero ducumbikira aha ngaha nakagaruka Istravista mwari kumwe na P wanyu ciao ciao